muribuka Melody avuga ati njema numva binambabaje iyo uvuze ngo nkwi ngo runaka ngo na runaka sinkura muniga wabo mani wirirwa vugira kuri Instagram uriya sha yirirwa sakuza ngo n'abavugira yewe ngo zaza ngo diaspora ngo nawe kiwaki hari Instagram nanye nkagira indi ari umunsi nawe nzabyuka ahita murangiriza gahunda nawe nkukurirwa araburiza abandi. Icyo gihe ngira ngo Tom Close yaje kumusubiza agira ati sinjya ninjira mu opinion y'abantu n'uburenganzira bwe ariko uko umuntu yahitinga uko ariko kose ntabwo nzi ko yari yageza kuri hit ya Meddy nubwo uririmba neza gute nubwo ukora iki uri arrogant uriyumva. Gusa nyuma indirimbo ya Meddy yaje gusohoka agaragara ari kuyibyina we na Juno Kizigenza, abenshi bahita batangira kuvuga bati ngo n'uburyarya indirimbo niba indyohese ubundi se birabareba kuba ndi kubyina indirimbo ya Meddy kereka yari Meddy ubivuga ngo kantu mwashyizemo ngo niko kari kabi ko Kaswahili Nation oya ako oya ko kiyore hoyas ubanza wumve nk'iki kibazo bamubajije. Wemera ko views zigurwa Melody? Ziragurwa ariko Meddy ntazo yaguze. Ako Kaswahili Nation ni kamwe muri hashtag zikunda gukoreshwa mu gihugu cya Tanzania dore ko bivuga ko ngo muhanzi Diamond nawe ngo agura views. Abenshi mutari mubizi niho iryo jambo ryaturutse batangira kuvuga ko Meddy nawe yaguze views, ariko ngira ngo mwumvishe ukuntu Melody yasubije. Rero indirimbo ya Meddy narayikunze nagombaga kuyibyina kandi Meddy akora indirimbo nziza, akora imiziki myinshi myiza, mpora mbivuga buri gihe ntago njya nkinira ku izina rye kubera ko ni umuntu mukuru nagiye nigiraho ibintu wakore kwanza ndi muyaye nubundi niba ari uburyarya hari iribi. None se Melody bamwe mu bantu wababariye bose ariko kuva ku murongo kugera kuri Fatakumavuta. First of all, Bruce Melody nk'umuntu uri gutangaza ko yasinyiye miliyari y'amanyarwanda ngo ni miliyoni y'idolari. Abapampe be amaso yose ari kuri we. Abo bapampe ntafite n'ubushobozi bwo kubagurira Jameson. Ni brand ambassador w'ibihuha nko mu mafoto. Uvuga se we ni muntu ki? Ubu ngo mfite data bukwe musaza w'imyaka 80, mfite mabukwe musaza w'imyaka mama w'imyaka 60, mfite aba boyfriend, mfite aba belle, mfite family nini. Umukecuru mu minsi mike yabaraza kumubona ari ministre ari kubayoboza inkoni y'icyuma. Mbere yo kujya kunenga ibintu by'abandi bantu ujye ubanza umenye ko nabo baba bakureba. Abatipe mbafite kuri satellite no gukanda hano gusa nayo mpamvu nakubwiye ngo no gukanda hano ubundi Sofia akabwanuka. Ntashaka kubwanuka bikakugira ingaruka mbi. Ibi bintu tubirimo tubizi, tuzi uko bikorwa, tuzi ingaruka zabyo ari nziza ari nimbi. None se Melody uri kubyumva ko ngo Fatakumavuta wazi impamvu ibi bintu birimo kandi aranabizi. None se wowe ko wavuze ko wamubabariye ubundi niye impamvu wamubabariye? Nababariye kubera ya mpamvu yo muri Bibiliya. Iyihe? Ngo data bababarire kuko ntibazi ibyo bakora. Koko se nabonye nk'ibibazo bye ukuntu bizamo umugore we ntago muzi abana be n'abana be ariko simuzi ariko ndamwubaha ku buryo ikibazo cyose cyabaho adakwiye kuba victime. Rero azabireke ajye yibetinga niba ari album ayikore anayitwikire ariko famille hoya famille sibyo we bamutuke bamukorera ibintu byose mbe nanabisabye abantu bose kabisa je ntazagira umuntu uzana famille yanjye muri business yanjye kuko nanjye sinjya nyizanamo. Aha hari ujya kumuvuga wagahinda kakamwica. Yago iyo ntekereje ukuntu nakunze Bruce Melody. Pole sana. Yago Melody wiriwe ariko disi nubwo wanyanze nagukunze disi. Uzi ukuntu useka neza ariko mana yanjye izo fosete zawe zarandimbuye. Icyuma wakoze mana yanjye. Gemaze kwiheba rwose sinzi uko bimeze. Wambwa